Mwaneza, banji kwa Suzambi, Fuzamaura imana, imichitua kumana, iba jereho. Amazina yanje ni Germain Muhirwa, mwuko na wabugie, na wandu mwenye Rwanda, uba muri Canada. Ndu watse, fitumugore na wana watatu, mwuzi wa usanzwe, mwura ibyerekeye ikora na buhanga. Nkaba rero narakiye agakiza mu mwaka w'2016 ku buryo buntunguye mbifata nk'impano ikomeye nabonye kuva navuka. Nabonye ukuboko kw'Imana ndakumenya. Nkaba rero nigisha ibijyanye n'iyobokamana kuva nakira agakiza kugeza na magingo aya sindacogora kandi sinteganya gucogora. Maze kwandika ibitabo bitandatu harimo ikivuga ku Rwanda uko abantu batsinzwe ijuru ikizamini cy'ijuru cyatsinze abantu kandi baravugaga ngo bemera Imana bazi Imana n'ibindi bitabo tubigende tugarukaho muri iki kiganiro. Umusaruro nishimira cyane mvana mu kwigisha ijambo ry'Imana niyo mbonye niyo umuntu yawumwe yanditse ashima avuga ko ijambo nabasangiye uwo munsi rimushubijemo ibyiringiro n'ubugingo. Ibyo biraneza cyane kuko bamona ko nakoreye Imana. Ikindi rero iyo ngize amahirwe yo gusangiza abandi ubuntu bw'Imana nagiriwe n'urukundo Imana yanyeretse impa agakiza, iyo mbashe kubisangiza abandi birankomeza ngakomera bigatuma ndushaho kurangamira ijuru kuko nabonye ubwiza bw'agakiza. Ndifuza n'abandi rero umuhamagaro wanjye rero ni ukubera abandi urumuri cyane cyane nuzura ijambo ry'Imana mbere yo kuzura umwuka, kuko iyo wuzuye ijambo ry'Imana n'umwuka wera bahari. Ikindi kuva muri 2016 nabona agakiza mparanira iteka ko n'abandi bamenya Imana bakamenya Imana byibuze na gake yanyiyeretseho nabo bakabona ubuzima nyabuzima kuko bubonerwa muri Kristo. Nongeye kandi iyo mbonye abantu mu mwaka w'2022 bagisenga ibigirwamana n'ibishushanyo, ibyo ni ibintu bimbabaza cyane kuko iyo uri mu mwuka uri mu ijambo uba ubona ubugingo bwawo bugana ukabifuza ko nabo baba muri ibyo bishushanyo no gusenga ibigirwamana nabo bakaza muri Kristo ngo abakize. Natangiye rero kwandika ibitabo mu mwaka w'2014 ariko biri mu Cyongereza abanyamahanga ubona ari bo babizi. Ndibaza ubu ngubu ari uburyo bwiza bwo kugira ngo n'Abanyarwanda nabo bamenye ibitabo nandika nabo babishake. Ikindi rero burya iyo wandika ibitabo ni nk'aho nawe ubwawe wigisha kuko ibikuvamo urabireba ukabisoma bikagukomeza kuko bituma wigirira icyizere. Mu buzima ntabwo nakunda gusoma ibitabo ariko ijwi rigahora rimbaza riti ese ko udasoma ibitabo abandi basoma ibitabo aho ntuzasigara inyuma? Rya jwi ringarukaho rirambwira riti genda ushake Bibiliya uyisome. Ndayisoma, nyisomera ahantu hatuje, nyisoma n'urukundo, nta narigeze mbona na rimwe. Ndayikunda, mbona ko mu ijambo ry'Imana ariho hari ubuzima n'ubugingo nubwo abantu batabibona. Ibyo rero nibyo byanteye imbaraga zo gukunda gusoma kandi mvana n'ibyo bitabo byose nagiye nandika mbona ko niyo mbashe gusoma Bibiliya nkayirangiza nta kindi gitabo ntasoma ari byo namwe bifuriza. Mu bitabo nanditse icyo Abanyarwanda bakunda cyane ni kiriya kivuga ku mateka y'u Rwanda kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Kiriya gitabo uko nacyanditse ubwanjye ngo natangiye nacyanditse kuko ni umwuka wera, gifite amapaje arenga 600 harimo n'amashusho agenda yerekana uko ibintu byagiye biba. Ibyo nkabona ari ibintu ntakoze ku bwanjye kuko nandikaga amapaje 200 300 nashaka kubireka ariko umwuka akakomeza akankomeza akambwira ati komeza ndakomeza ndakirangiza. Uko nacyakiriye rero nuko nacyanditse nabona ubundi buhamya vuga ni Mana Mwami warakoze kugira ngo unyuze mu kiriya gitabo kugira ngo gisoke kibe kiri hanze abantu babe babasha kubisoma
kizafashe abubu n'abazaza kumenya ibyabaye mu gihugu cyabo bitavangiwe bivuzwe uko byabaye umurongo ku murongo muri kiriya gitabo. Shimira Imana ko yamfashe kugira ngo bijyemo byose uko bimeze. Abagishaka rero nabashyiriza kukireba kuri Amazon niho kibarizwa. Ibindi bitabo nagiye nandika abanyamahanga nibo banyandikira cyane cyane ko biri mu Cyongereza, bambwira bati turagushimye ibi bitabo wagiye wandika, ibintu bidufasha bikatwereka ko tugomba kugarukira Imana tukamenya ugushaka kw'Imana no kuba mu murongo w'Imana. Ibyo rero bigutera imbaraga zo gukomeza kwandika no gukunda ijambo ry'Imana no kurisangiza abandi. Nibyo, hari abantu njyambwira musome ibitabo, mushake ibitabo, mwandike ibitabo. Cyane cyane iyo ngize Imana nkabona umuntu ufite amateka kakaye, ndamushakisha nkamenya aho ari, nkamubwira nti andika igitabo. Aya mateka yawe andika igitabo. Ku bw'ibyo, iyo binabaye ngombwa, hari igihe nkubwira nti byibuze niba utabashije kucyandika, reka nkikwandikire. Nabashije kubikorera umuntu umwe, ntabwo ari biba byoroshye. Icyo gihe nabonye ubuhamya bunkoraho, ndavuga nti ubuhamya bugomba kujya mu gitabo, byanze bikunze. Nyirabyo yabigiramo uruhare, atabigiramo uruhare, bigomba kujya mu gitabo, bishyira muri icyo gitabo, ndabirangiza mfashijwe n'Imana. Ariko ni ibintu biba bitoroshye, nubwo bitoroshye ariko Imana ibihari iradufasha ikabishoboza. Ku bw'ibyo rero, igitabo nshishikariza abantu gusoma, muntu wumva wikunda, niba wumva wikunda, fata Bibiliya, fata Bibiliya, fata Bibiliya uyisome, uyisome ushake mu bugingo bwawe. Ibyo waburiye mu isi birahangaha, niryo banga ry'ubuzima. Nta handi washakira hatari mu ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ibintu byose bizagenda ariko bizahoraho. Ni koko mfite umurongo wa YouTube nyuzaho ijambo ry'Imana, ariko iyo channel ya YouTube nayifunguye ngira ngo njye nyinyuzaho igitabo ngisomera abantu umurongo ku murongo basanze biri mu gitabo. Ariko sinzi uko byagenze, nisanga ahubwo nshisha ijambo ry'Imana, kandi ni ibintu nshimiye Imana kuko yabihinduye uko Imana ibishaka atari uko nabishakaga. Umurongo wa YouTube rero wanjye ni Germain Muhirwa, ubyanditse muri YouTube urahita umbona, ujye uzadusangire ijambo ry'Imana, kandi nzi neza yuko rizakubaka rikagusubizamo icyizere n'ubugingo. Iyo rero mbonye abantu babiri, batatu, bane, batanu baje ku YouTube channel yanjye n'ubukiri nshyashya ku byerekeye n'ijambo ry'Imana, biranshimisha cyane kuko binyereka ko ndi kubaka abantu beza iyo baba bake, kandi batazasigara inyuma mu bubyutse, kuko n'abantu nibamara kutumenya nizera neza ko ntandi bazatura, kuko tuzabaha ijambo rya nyaryo ry'umwimerere ritavangiye, kandi rizabasubizamo icyizere n'ubugingo no gukunda Imana, ari wo mugambi w'Imana mu bantu kugira ngo basoze bakundisha abandi Imana. Iyo rero akaba ariyo gahunda dufite yo gukundisha abantu ijambo ry'Imana no gukunda Imana, bakareka iby'isi bakagarukira Imana kuko ariyo yabahanze. Uragira uti ese hari gushenge? Ibyo ntabwo byabura mu buzima bwa muntu. Ariko kuva nakira agakiza mu mwaka wa 2016, ntabwo ndacogora, ntabwo ndasiba nyine rimwe yewe kudasangiza abantu ijambo ry'Imana, kuko ubwiza bw'Imana nabonye n'ijambo ry'Imana uko naribonye, ntabwo nshobora kurireka, ntabwo nshobora gutatira Imana yampaye agakiza. Yego, nibyo, hari igihe ibigeragezo biza, ibigeragezo mu buzima bibaho. Cyane cyane njye nibwiraga ko iyo wakiriye agakiza ugakora ubushaka bw'Imana ugakurikira umurongo w'Imana, ibigeragezo bitakugeraho. Ariko ijwi ry'Imana ryarambwiye ngo iyo Satani abonye ko utakiri umwambari we, nibwo rugamba rukomera. Kenyera rero ukomere mu ijambo ry'Imana, ukomere ku gakiza kawe, ntuzakundire ko Satani na rimwe akugusha hasi, kuko muri wewe hari imbaraga z'Umwami wacu Kristo wadushoboje, kandi aracyari kumwe natwe. Niyo mpamvu rero uri kumwe na Kristo ufite ijambo ukora ushaka kw'Imana, Satani ntawe yamerera, kuko iyo wihishe mu ijambo ukajya mu ijambo, Satani ntashobora kwinjira mu ijambo.
gumamo rero ubemo ubikundisha abandi. Ikintu rero kinkomeza kikansubizamo imbaraga iteka ryose nuko witeka nsubiza amaso inyuma nkareba uko ijwi ry'Imana ryanjyeho rikampa agakiza ntayingakwiriye. Iyo ndebye ukuntu Imana yampaye agakiza ntayingakwiriye nkareba ukuntu nakabonye binsubizamo icyizere bigatuma ahubwo mvuga nti ni Imana ubanza nayibona amaso ku maso. Ikindi rero naje kwihishurira ko bivuye mu ijambo ry'Imana, iyo usomye ijambo ry'Imana n'umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose umenya ko ukisobanura ko uri roho utari uyu mubiri tubona inyuma. Iyo umaze no kumva ko uri roho weho uri mu mubiri imbere, iyo umaze kubimenya rero ko uri roho utari umubiri tubona inyuma, nibwo uhugukira iby'ijuru cyane. Kuko ibyo ukora byose cyane cyane nkandi nihayo nitanzeho urugero, ibyo nkora ubu mbikorera nubaka mu ijuru kugira ngo ntajyanwa n'iby'isi bikanyibasira bikanganza, ahubwo nkomere mu ijambo nkorera ijuru nubaka mu ijuru. Kuko nyuma y'ubu bugingo hari ubundi buzima, iyo abantu bavuye muri uyu mubiri burya nibwo ubuzima nyabuzima buba butangiye. Kandi ibyo benshi ntabwo abizi kubera ibyo twagiye tubwirwa tukabyemera tudasoma. Fata ijambo ry'Imana usoma ubwawe wumve icyo Imana ikwifuriza nonaha na nyuma y'ubugingo. Icyo rero ntihanye gukora mu kwagura ivugabutumwa, icya mbere ni ukwizera tugakunda Imana tukaba muri Kristo. Mu minsi ishize narabajije mbaza Imana, Imana nyagura dore maze guca akenge ku bijyanye n'ijambo ry'Imana, nanjye numvaga ntangiye kumenya ijambo ry'Imana ho gakira. None mbwira Imana twanyaguye, ngiye kubona mbona muri iyo minsi Imana inyohereje umuntu ntazaturutse ntazahavuye atangira kumfasha. Ikimenyimenyi n'ibyo byose ndi gukora ahangaha ni wowe wabigizemo uruhare. Nahise mvuga nti koko Imana imfura ziracyabaho, hari abantu bagikunda Imana bashaka ko uwigisha ijambo ry'Imana rya nyaryo koko nawe yatera imbere kugira ngo iryo jambo rigere ku bandi nabo barimenye. Ikindi rero ibihe naboneye agakiza mu mwaka wa 2016 uzika ariko hahise haza biriya bya 2019, icyo gihe cyari igihe cy'ububyutsi. Iyo nsubije amaso inyuma nkareba nsanga Imana yarampaye agakiza kugira ngo nyibere urumuri rw'abantu bayo, kuko nabonye agakiza mu gihe cy'ububyutse buhambaye. Abantu benshi cyane yaba muri Afurika nabo mu Rwanda batari bamenya ibyo ari byo, ariko ubwo bubyutse bw'ijambo rya nyaryo ritavangiye nibwo twatangiye. Uzagenda gukura gahoro gahoro kuko njye na team turi kubaka n'uwo muntu n'abandi bazaza badusanga bose bashaka ko gukorera Imana n'umutima wa bose n'imbaraga zose n'ubwenge bwose. Abo bantu nibo nkeneye kugira ngo dushyire hamwe noneho dukore Imana rya nyaryo. Namaze kubona umuntu muri bo rero nkaba mbishima Imana ngira ni Imana mwami ndashimye uwo muntu wanyoherereje ukamwohereza ku gihe bigendanye n'isezerano navuga na gusezeranye yuko nunyohereza abantu bo kumfasha nanjye nzagukorera uko bikwiriye. Kandi nkaba nongeye gushima mvuga ni koko imfura ziracyariho, haracyari abantu bakunda Imana bafite umutima koko wo gukorera Imana no gutuma abandi bamenya Imana n'ubwiza bw'Imana. Ubuntu bagiriwe umuntu we wagiriwe ubuntu n'Imana ikaguha agakiza, hora iteka wishimira ko n'abandi babona kugakiza. Kuko hari igihe najyaga nibaza ese ni iki gituma abantu badakizwa, ese ni ukubera twari dukizwa tukabona ubwiza bw'agakiza tukabwihererana ntiturasangize ku bandi? Sangize abandi ubwiza bw'Imana n'agakiza n'umumaro w'agakiza n'ijambo ry'Imana ibyiza byaryo, noneho n'abandi nabo nzi neza ko ntawe utazifuza gufata ubuzima bwe ngo abushyire mu ijambo ry'Imana. Cano nyuzaho ijambo ry'Imana yitwa Jamais Muhirwa, ujye muri YouTube ukandikamo Jamais Muhirwa wari tuyibona. Komeza ugiyego n'ijambo ry'Imana bikundisha abandi ubisangize abandi, ariko cyane cyane ushaka Bibiliya yawe uyisome uyumve
ukundi jambo kandi uri kundisha abandi kuko zineza ko ryo kusuza mu bugingo rikagutera imbaraga zo kongera kwigirira icyizere kandi ukamenya ko kuko uri umwuka utari umubiri naho ibitabo byo bibarizwa kuri Amazon naho wakwandikamo jamais muhirwa byose uri tubibona nabyo nzi neza ko bizagufasha kumenya byinshi ku byerekeye yaba u Rwanda uko Imana yagerageje abantu bose baravuga ngo bakunda Imana bagatsindwa n'ibindi byose bigendanye no kumenya Imana nabyo biragufasha. Uragira uti rero ni iyihe video nkunda mu mavideo yose nakoze, nzikunda zose, ubishoboye uhazireba zose, ariko ari nkakubwire nuntanga kubona video nkunda muri iyo video mvugamo ukuntu nkimara kubona agakiza, ndavuga nti nari nuzuye umwuka, nari nuzuye umwuka ku buryo nanjye nabirebye bintera ubwoba. Nkimara kubona agakiza, ijambo ry'Imana rinzaho rikambwira ati genda ugure bibiri utangire isome. Muri ibyo bihe kuva nabona agakiza n'iminsi yakurikiyeho nahoraga nuzuye umwuka, nahoraga nuzuye umwuka ngira nti ahubwo nibwo nibaje nti wasanga ari Imana yarari kumpindura mushya, Imana yarari kumpindura mushya, ariko genda nari nuzuye umwuka, nari nuzuye umwuka ku buryo nanjye ugenda byibuka nareba Imana nkavuga nti ni Imana, ni Imana. Kuko nuramubonye iyo video uyusangize nzi neza ko ihari, ndabyibuka neza ibyo mvuga muri iyo video uko nari nuzuye umwuka ko nagendaga buri gihe meze gutya ntareba iruhande ntareba hirya nkavuga nti Mana ni wowe nkurikiye, ni wowe nkurikiye. Kuko igihe naboneye agakiza byarantunguye, nkuko nabivuze byarantunguye mpita mvuga nti ibi byose ibyo nakoraga mu isi ibi byose bisize inyuma yanjye, nkurikiye umwami wanjye Kristo, mfashe umusaraba wanjye nkurikiye Kristo. Iyo video rero nuyibona uyidusangize, nzi ko nawe iri gushimishije kimwe n'izindi video iyo ari yose wabona, nzi ko iri bugusubize mu bugingo. Ubutumwa rero nagenera Abanyarwanda nabwira nti mukanguke, kuko iki ni igihe cy'Afurika, iki ni igihe cy'Afurika, iki ni igihe cy'Abanyarwanda. Abanyarwanda nabo bagomba bamenye ijambo ry'Imana ry'umwimerere ritavangiye, kuko ijambo ry'umwimerere ritavangiye abandi barigeze kuri baryiga. Ariko ikibabaza ni uko benshi bagisenga ibishushanyo ibigirwamana, benshi baracyasenga ibishushanyo ibigirwamana. Ibyo ni ibintu bimbabaza cyane kubona abantu mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri bagisenga ibishushanyo, bakakwereka ati kiriya gishushanyo ni Yesu, ni Kristo, ukabyemera kandi ari igishushanyo kitavuga. Ikindi rero mu minsi iza hagiye guca umuntu ufite ijambo ritavangiye, umuntu ufite ijambo ritavangiye mu minsi iri imbere ni we uzatambuka, ni we uzaseruka mu bihe bikomeye. Kuko ijambo ry'Imana rigiye gutangira kuva muri Bibiliya, ijambo ry'Imana rigiye gutangira kuva muri Bibiliya rijye hanze ryiyerekane mu bantu nko mu gihe cya Mose uko byahoze. Ijambo ry'Imana rigiye gutangira kuva mu bitabo muri Bibiliya rize mu bikorwa tubibone n'amaso yacu nk'uko byahoze ku gihe cya Mose. Itegure rero wibikeho ijambo, kuko naryo rizakubera inkoni y'iminsi kuko uyica hakibona. Ako kabando rero kaba ijambo ry'Imana gaca kibona kugira ngo nujya muri bihe bikomeye kazakwambutse iyo nyanja tugiye guhura nayo mu minsi iri imbere. Ikindi rero nasohorezaho mvuga nti va mu bintu bamushyizemo cyangwa wabeshwe, ushake ijambo nyajambo ry'umwimerere, kuko mu minsi iri imbere abantu basinziriye, nzi neza ko n'abasinziriye bazibatura bakava mu bitotsi barimo bagakanguka bakamenya ijambo. Ntuzasigara inyuma rero ngo uheranwe n'ibitotsi wimumye kandi ufite ijambo igihe cyose. Rero imyaka umaze ku isi, imyaka umaze ku isi, umaze gusoma Bibiliya inshuro zingahe? Byibuze fata n'umwaka umwe uhe Imana usome ijambo ry'Imana, nawe ubu ubyutse ntiruzagusa inyuma, kuko nuryamye n'usinziriye nzi neza ko ubu ubyutse buzamubatura. Naho rero mukomere, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.